mfite operation yitwa nyinya. Operation nyinya igaruka ku rukundo rwa Juno na Riel. Mu magambo make ariko umukobwa ni mwiza pe. Gukorana ikiganiro nawe ni ikigeragezo. Yeah, fata. Gasaro TV. Nese mwita 2020. Shafato zikufite amateka burya atoroshye n'abana bawe nabo n'abanyamateka nkawe kabisa. Hanyuma ari ikibazo ngiye kwibaza. None umugore wa Safi yogwa ari amafaranga mu ruhe rwego. Gwatubwiye ko mutari inshuti, watubwiye ko nawe wamusabye, ngiye icyo kintu nakibajijeho. Ngiyewe nta nubwo ari wampaye amafaranga, umuntu wampaye amafaranga ni simbi. Yego ariko wowe wamagaye. Amamagara kandi mu buryo bwa surprise. Ntabwo yigeze amamagara ngo fata ku mavuta ngo mfite miliyoni yawe ya Judith, no? Yansabye ikiganiro nk'ibisanzwe, njya mu kiganiro nk'ibisanzwe. Ikiganiro kigeze hagati arambwira ati ngo ufite ubutumwa. Ubutumwa bwawe ni miliyoni y'umuntu waguze album. Uwo muntu ni umugore wa Safi. Yego. Hahira rimwe. Ahubwo se wowe nta butumwa mfite. Umaze kubona ari mukasafi wabyakiriye gute? Ndetse uyu munsi amakuru mfite ushaka kumukora busesenguzi bishobora no kugukoraho. Nabirenze. Namufashe nk'abakiriya nk'abandi ntago nabibyitayeho cyane. Yego. Kubera ko nge nari nashyize album ku isoko kandi urumva narakoze. None se ufite boutique, iyo ufite boutique murokore muri boutique. Umukozi yagiye kugura inyanya hari ikindi kintu atekereza cyadandi. Cyo wabafana nayo mafaranga ni inyanya. Mwatwara inyanya ze undagatwara amafaranga. Nange yatwara album yanjye, nange ntwara amafaranga yanjye nta kindi. Yego. None se fata nawe ntamiyagugira. Kuki isa hano nugiye kumukora busesenguzi? Nuko ari cyo gihe nyine. None se niba afite amakuru ngomba gushyira hanze kandi abanyarwanda bakeneye kumenya, muhezereze ngo nuko yaguze fataroje. Yigusha. Ntabwo nigeze muhamagara ngo agure fataroje. None se hari ikibazo mfite. Amakuru tuzi ko nkafata ibyo ubimenya nk'ibyo mu rugo rwawe. Judith nawe yisaha hano mvishe interview yavuga ati abantu bavuga ko njye na Safi twatandukanye baransesa, njye n'umugabo wanjye turi kumwe. Ubundi ukuri ni ukuye. Nk'umusesenguzi twemera. Ukuri guhari ni uko Safi Madiba ubwe yanyitumiye kuri Judith. Yampaye fakte zose, ampa ibishoboka byose bigaragaza ko batandukanye. Ubwo ngubwo rero njyewe ikintu nzaba ndi gukora umunsi nzasohora operation Madebe ni ugushyira mu bikorwa cyangwa ni ukuvuga ariko bimeze nk'aho ari Safi uri kuvuga. Ni speechly and direct. Warize uzi difference iri hagati ya speechly direct na indirect. Njye nzaba ndi muri speechly and direct. Yego. Mfite fakte, mfite ubutumwa Safi yageneye uwiyita umugore we. Ubwo butumwa rero Safi yabugeneye Abanyarwanda. Ubwo butumwa rero nyirabwo soon as possible arabuhabwa. Bashonje bahishiwe. None se ikibazo ni kimwe. Uno musaye karashya umugore we ntago ari divorce. Subizi se nawe iyo wasezeranye n'umuntu akaba ari ntagatsa yabayeho urumva se Judith adafite ukuri nyine umwebwe mutegereze izo fact. Yego. Judith ari mu Rwanda kubera ibyo yakwepye. Uzi waba uzi ibyo yakwepye se? Ntabwo mbizi. Ubwo rero abantu basubscribing kuri 3D TV kuri Operation Madebe iraza kubishyira hanze byose. None se kuki wayise Operation Madebe? Ako kanuko kane amatsiko. Njyewe ntago amazina y'ama operation yanjye yo ntago njya nshaka kuyasesengura kubera ko mba nshaka ko namwe mukoresha ubwonko mukibaza impamvu. Mu by'ukuri njye nshaka guko dusangira ibiganiro. Nta kundi kuntu twasangira ibiganiro rero ntabatezemo twatuntu. Ni umukoro. Nta kwa kundi prof akwigisha ariko akagusigira umukoro hasi uzaremeteje. Nese ubu kucyo ugiye kumuteza hano yari ari mu bantu bagufashije koko fata. Njyewe mfasha uruganda muri rusange, waba waramfashije utaramfashije, ibyo ndi gukora ndi gufasha uruganda. Uruganda ruruta abo ngabo kuko twebwe tuzapfa ari ku ruganda rusigare. Nakiri wabikubwiye. Habe namba. Hanyuma amakuru mfite nuko Judith yamaze kumenya ko ugiye kumuteza abantu. Nibyo? Ndetse hari n'ubutumwa yakugeneye. Cyane ndetse yanangeneye n'ubutumwa ambwira ati fata ku mavuta n'ibibeshyo kansesengura nza reportinga iyo YouTube channel yawe kandi niba ushaka kunsesengura uzasesengure nyoko. Mana yanjye. Uribaza umuntu wo mama byonyine utinyuka kuvuga ngo uzasesengure nyoko. Yahise ampa kuraje mu by'ukuri yahise ashima hahandi nashakaga kashima. None se yabikoreshe muri record cyangwa kuri voice note ya WhatsApp? Urayifite cyangwa uramubeshye? Ndayifite pe. Nese ko abantu benshi tubona niyo nizera Judith. Umuntu witonda, marayika.
nukuri pe no kwiyumva ama audio ye ningo kubita ama audio mbitse nuko yivugira twese tubona rwose ni munini uri innocent reka ariko your case tiharire 3D TV iraza kwishyira garaga agututse cyo wabyakire gute rero ntago busi cyurumva ari igitutse ntago cyari igitutse nacyo bikubwiye ngewe ntago ari igitutse igitutse nuko abana bange baburara igitutse nuko nabura icyo nambara igitutse nuko naba ndi homeless igitutse nuko nabura inshuti magara twareranwe zinzi nka sengabo kurusha fata ku mavuta izo nshuti ndazuba niba uzikunzi nitwa sengabo niba uziko muri fone yawe handitsemo sengabo cyangwa handitsemo bosco umenye kuri inshuti yanjye magara nabanze ngafata ku mavuta twahuriye mu gakino kandi umukino urakomeje kandi umukino nta rubitiro ufite ni sinabyaye so hanyuma fata uri muntu baje muri ino industry ya YouTube kera ku mugani wawe ariko tujya tubona utuntu navuga nawe uratuzi twamashyari ubona wowe hanini nk'umuntu usesengura biterwa n'icyo ugasanga wenda nkoresheje umuntu cyangwa se runaka aramukoresha akese avuga ati ntuzibeshye ngo uje ku yindi YouTube channel ubona biterwa n'iki ni ya teori nyine y'isi bamwe barye abandi bapfa ntago ari mu Rwanda gusa ahantu henshi mu kazi mu bantu basangiye akazi ubushyari nk'ubwo bungubwo bubamo ariko ngiye ikintu nifuza ubufatanye ni nayo mpamvu uyu munsi navuze ngo reka mamagare bagenzi banjye bose babashije kuboneka baze dusangire dukora akantu kameze nk'ubusabane dusoza umwaka tumeze neza ubundi noneho ibyo bintu by'amashyari abantu bavuga kubwo bumwe budahari tubikure mu nzira kubera ko nifuzaga ko nk'umuntu mushyashya kuri YouTube nk'uko mubivuga munyakira nanjye nkababwira imigabo n'imigambi yanjye mukanamenya byinshi birenzeho kugira ngo mu minsi tugiyemo tuzarusheho gukorana neza n'ukuri hanyuma hari amakuru mfite yuko wenda Juno uramuzi nariyeri bakundanaga ariko abandi babifata nk'agatwiko nk'aho usesengura ubifata gute mfite operation yitwa nyinya operation nyinya igaruka ku rukundo rwa Juno nariyeri mu magambo make ya kubera ko izo operation ntabwo nazibaha operation zizasohokera iwanjye kuri 3D TV yo igaragaza uburyo Juno nariyeri ways umwe ni igicucucucu cy'undi undi akaba umutaka wundi oya mu magambo make barakundanaga cyangwa se byarukubeshya bifate gutyo umwe ni igicucucucu cy'undi yego undi mbese umwe yihisha mu gicucucucu cy'undi umwe atwikira iyundi n'undi atwikira iyundi ahubwo batwikirana bagamije iki nicyo tuzasobanukirwa kuri 3D hakoze fata mbara nkubazi ubundi aya makuru yose yakura hehe ikintu cyose ubukiza kenshi ni ukuvuga nyine ni ishoramari amakuru ni ishoramari tuvuge uburyo Agasaro TV ibona amakuru siko BBC yabona kubera ko usanga BBC etikota yabiri mu Bwongereza ariko aka kanya tuvugana bafite umufreelance i Kigali yego bafite umufreelance i Goma bafite umufreelance Dar es Salaam so 3D TV nayo kunikora fata kumavuta kunakora mfite aba freelancer benshi batandukanye bangezaho amakuru nifuza ariko noneho nanjye mbafite exam ikomeye yo gukontrola ayo makuru kugira ngo menye koko niba yujuje afite ubuziranenge na etike zitangaza amakuru yego hanyuma ari benshi bajya bibaza impamvu ati fata kumavuta nta muntu n'umwe ajya tekereza ko yamujyana libu nikubereye impamvu ndetse hari n'uwo twagana avuga ati impamvu ufata atabitekereza nuko nawe azi ko yirirwa tukabandi njyewe ko najyana umuntu muri ribo yego njye nta muntu najyana uzi umuntu narega se yego kereka nyine umuntu ufite ibyaha nyine bihanwa n'amategeko y'u Rwanda cyane cyane ibyaha byihohotera yego bihohotera urumva kubangamira umudendezo w'igihugu ibyaha nk'ibyo ngibyo ariko kuvuga ngo umuntu yantutse ngo ndajya kumwe nta munwa mfite nawe uhituze ukamusubiza wamvuze ngo ndajya kukurega nanjye se nakuvuze nka kumanuka hanyuma ikindi kintu hari ikintu numvishe karuvuga ari icyanyuma yego uvuga uti birashoboka ko uriya mu mama Judith yaguze album yanjye kugira ngo ayubakireho hit kubera iki ari kubitekereza niko bimeze kubera ko nusubiza amaso inyuma uraza gusanga nyuma yuko ya bahagurutse we na Safi bajya hariya nta kindi kintu cyongeye gusohoka kivuga kuri Judith hari icyo uzi Judith yongeye kuvugwa ari uko yaguze fataroje
kandi muri NDC mfite mu busesenguzi zigaragaza uburyo ki Judite hari utuntu tumwe na tumwe yigira mu mwana mwiza kanafasha akagaragara nk'umuntu wafashije ariko we target ya ruko ni iminsi gukina film sabibonye ariko target ye ari ukuvuga ibyo byose tuzabigaruka ngayo ngukorero gira icyo ubwira abantu bagukurikiye hano iwacu n'abakunze muri rusange abantu bankurikiye mu byukuri naratinze kubasura Gasaro TV twagiye tugigizanya gukorana sometime bikanga bitewe na terms and conditions nkuko nabikubwiye saa 4 kugeza saa 7 mba ndi kuri radio flash saa 9 kugeza saa 12 mba ndi kuri flash tv urumva iminota mikeya ibamo iyo kwita ku muryango wanje cyangwa se ikabamo iyo kwita kuri 3d urumva rero ndi ibisigaye niyo kuryama no kuruhuka rero hari gihe abantu bamamagara dukore nyine ngiye ndi mu kazi kangi gasanzwe gasanga we abifashe nk'ikibazo akabafata ku mavuta ari yemera yarabyimbye nashaka kutuvugisha ariko mu byukuri nuko timetable yanjye irapanze irasendereye iruzuye hanyuma rero niyo mpamvu mbibabwiye nkabatsobanura timetable yanjye kugira ngo niba mwari mwarandakariye abakunzi ba Gasaro TV rwose ubu ngubu noneho ndahari imiryango irafunguye partnership twayemeje anytime hari igihe nzajya nikaraga tukongera tukabakaraga nokuri hanyuma hari umupira wambaye ndabona nziho gorilla kururura aho ngaho mbabari akira akira ubuse kangururi egoko nakuruye gorilla niyo kipe ya mbere muri East Africa ifite jezi ikomeye kandi ihenze iyi jezi igura 40,000 by'amafaranga y'u Rwanda umupira wonyine iyi mipira jezi zacu tuzikoreshereza mu Butaliyani yego Gorilla rero ni ikipe imaze imyaka ibiri umwaka ushize twari turi mu cyiciro cya kabiri cy'umupira w'amaguru mu Rwanda ndetse twanatwaye igikombe cya DSM Division tuzamuka turi aba mbere kuri ubu ngubu rero turi guhatana nuko byibura byanze bikunze uyu mwaka tugomba kuguma mu cyiciro cya mbere cy'umupira w'amaguru mu Rwanda ariko tukakigumamo dutsinze amakipe yose yitaka akomeye nahereye ku rubambyingwe ndarubambura iyo ni gasogi nakurikijeho Rayon Sport yancitse kubera abasifuzi barayinteje ariko igitego nayitsinze n'ikitirukanisha iranze cyangwa ngo kimushyire kuri bench nzamenya ko abatoza ba Rayon nta kigenda cyabo hanyuma urumva ndaza gukurikizaho APR nziniguze AS Kigali na Police muri make ni yuri gufana muri iminsi gorira kuko fata mbere naga ari wafanaga kuri ubu ngubu rero ubu ngubu ni Young Boys ni gorira dufite intumbero ikomeye cyane ku mupira w'amaguru mu Rwanda musanzwe muza abaherwe ngo Chelsea ngo ifite umuherwe gorira natwe dufite umuherwe muri iminsi ni kuri kwamamaza ka gorira sha ni gutyo wakaberetse gorira sha FC iyi niyo uzanye impinduka impinduka ikomeye cyane tuje kuvunira mu mavi no mu munaniro umva hariya hejuru abafana bawe ngo babwire ko anayikubize niba ngo anayikubize oya muri football habamo ibintu bitatu gutsindwa kunganya no gutsinda ni fair play oya uri ari kuvuga ibyo atazi twikomereze tunasoze so reka rero nifurize umwaka mushyashya muzagirisha nihirwe abakunzi ba Gasaro TV anytime any day umunsi umwe nzagaruka ndabakunda cyane ariko nunkumbura ujye wikatisha kuri 3D TV bakore subscribe bashyigikire rwose ntacyo bitwaye dusharing sibyo ra Kigali wishara na YouTube dusharing ariko umukobwa ni mwiza pe gukorana ikiganiro nawe ni ikigeragezo fata ngo nagucumuje umva abahungu inyuma fata ariko mbwiye ngo happy new year n'umuryango wawe usuze mama fata hari indirimbo y'ikirundi ivuga ngo uyu mukobwa aratabura Gasaro TV.